itafari rimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura erega kera ntano kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe Rekambaye kaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwi za karere ka Gisagara mu rwego rwo gukigikira gaciro ubufatanye n'iterambere rya Afrika hashyizweho muryango Pan African Movement PAM uyu muryango umaze igihe ukora ubu mu Rwanda wagejejwe ku nzego z'ibanze aho kuva mu mwaka ushize watangiye gukora ku rwego rwa karere ka Gisagara kuri uyu wa gatandatu mukomeza kumenyekanisha uyu muryango wa Pan African Movement ariko kandi hakorwa n'ibikorwa bigamije guteza imbere Rwanda hakozwe umuganda mu murenge wa Save ahasizwe ibibanza byo kubakamo amashuri reka muri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'akarere ka Gisagara turebere hamwe ibikorwa bya Pan African Movement mu karere ka Gisagara ariko kandi twibanda cyane kuri uyu muganda wabaye kuri wa gatandatu tariki ya 15 z'ukwa 9/2018 ni Theo Breze Kigabo ikaze kuri mwese Pan African Movement mu Rwanda yatangiye mu mwaka 2015. Ubu imaze gushinga imizi aho buri karere pamuri gukora ibikorwa bigamije gushishikariza abaturage ko abanyafrika bagamije kwihesha agaciro, kwigira no kwiteza imbere badategereje akimuhana. Pan African Movement ifite icyerekezo 2063 kitezweho ko Afrika izaba ari Afrika yunze ubumwe yihagije muri byose iteye imbere kandi byose byagezweho ku maboko y'abanyafrika. Mu karere ka Gisagara ibikorwa bigamije kwimakaza ubunyafrika biri gukorwa bihuzwa na gahunda zisanzwe zo kuzamura umuturage ariko nawe abigizemo uruhare pamu mu Rwanda muri rusange yatangiye muri 2015 hanyuma rero mu karere ka Gisagara twayinishetinze umwaka ushize 2017 ibikorwa tumaze kugeraho uretse kuba mu mirenge yose twarafunguye cyangwa se twarashyizeho inzego zihagarariye ndetse no mu bigo by'amashuri yisumbuye na kaminuza ibindi bikorwa turi gukora ni ukumvisha abanyarwanda batuye cyane cyane muri Gisagara agaciro ko kuba umunyarwanda mu Munyafurika kugira ubumuntu gufashanya hagati yacu ni mwubwo buryo rero ibikorwa twatangiye gukora hariho aho twubatse amazu y'abatishoboye muri gahunda za leta n'ubundi zisanzwe twifatanye n'abandi murenge wa Kansi n'ahandi duteganya kuzongera tena tukabumbira amatafari kubakira abatishoboye ni gahunda ndende ibitekerezo Pan African Movement Chapter Rwanda igenderaho ari nabyo mbona bizatanga imirongo migari Afrika izagenderaho kuko ni umunyarwanda utozwa kuba umunyafurika nkuko nabisobanuye Pan African Movement ifite icyerekezo yihaye vision yayo ya 2063 icyo gihe turifuza ko Afurika niburi zabibaye Afurika yunze ubumwe twebwe rero nk'abanyarwanda dufite umukoro urenze w'abandi banyafurika kuko ubu Afurika yunze ubumwe irayoborwa n'umukuru w'igihugu cyacu His Excellency Paul Kagame bityo ibyo dukora turabikora mu izina rye kandi turabikora turashaka ko Afurika izaba Afurika yunze ubumwe igitekerezo nyamukuru n'imbaraga ziruta abandi zaturutse mu Rwanda ni mu bwo buryo rero ibikorwa tuba dukora n'ubundi ni ibikorwa bifitiye abaturage b'u Rwanda akamaro bisanzwe biri muri polisi za leta ariko noneho tugashaka kubibumvisha ko bagomba kubikora bagambiriye ku Rwanda ndetse na Afrika muri rusange bigomba kuzaba ikintu kimwe tudadependinga ku mpando z'abandi tudategereza k'imahanga donc tukakora ibintu nk'abanyarwanda twumva ko dufite imbaraga zo kuba twakora tukagera kure nimwe ubwo buryo twahisemo ko ibikorwa nk'ibi by'umuganda ibikorwa pamitegura bihuzwa na gahunda za guverinoma zisanzwe ariko zifitiye umuturage akamaro kure si save ishuri riri mu murenge wa Save niho hasijwe ibibanza bizubakwa ibyumba by'amashuri iki gikorwa cyo gusiza ibibanza ababyeyi barerera kuri iri shuri bemeza ko kuba Pan African Movement ibafashijemo bizafasha mu kugabanya ubucucike mu mashuri maze ireme ry'uburezi rigazamuka
nguvuga ngo kubera ubwishi bw'abana abana biga bacucikanze gasaka ku ntibari mu habana batatu kandi byuze yagunge kubabira ibiro bikaba bidufasha kunyigire y'abana kuko bagomba kwiga bisanzuye bakabasha kwishyira neza ibi ngibi rwose ni ibintu dufite nk'ababyeyi cyangwa se n'utari n'umubyeyi ufite umwana ahangaha biba dushimisha kuko nk'ubu buri mwaka tugira abanyeshuri baza kwiga tutaguye n'ibi byumba ngo buri mwaka tushyire icyumba dushyiraho b'abana barangije ya gatandatu tutabashije gutsinda icya leta babashe kubona aho baza kwiga ubuyobozi bw'iri shuri bwemeza ko kuko hari hafite ikibazo cy'ibyumba by'amashuri bidahagije bityo Pan African Movement Chapter Rwanda mu karere ka Gisagara ikayibafashije kwishakamo ibisubizo nk'indangagaciro nyarwanda ariko kandi igomba no kuranga abanyafurika ikibazo cy'ubucucike cyari gihari ariko ibi byumba batwubakiye batangiye uyu munsi bizadufasha kugira ngo ubucucike bugabanuke kandi ni igikorwa cyiza twishimiye twebwe nk'ubuyobozi bw'ishuri ryisumbuye rya Save bo icyo dukora muri abanyeshuri bacu tugira icyo twita club ya panafricanism gukunda afrika gukunda urwanda ibyo rero ni ibikorwa tujya dukora mu makarebe atandukanye kandi ubona ko abana babyishimiye kandi uko mwabibonye abonye ko n'abana bitabiriye n'umuganda ari benshi uyu munsi babonye ko bashyizemo n'imbaraga zose zishoboka kwishimira igikorwa nyuma y'uyu muganda abawitabiriye bahawe ibiganiro binyuranye birimo cyo kwicungira umutekano buri wese abijisho rya mugenzi we ndetse nibabwira imikorere ya pamu mu karere ka Gisagara uko kwigira ni wumva ko ku giti cyawe wigize udateze amaboko ku bandi iyo myumvire twese tukayigira Afrika yose izahinduka kuko muri kumvamo izina Afrika ntago turi kugendera ku Rwanda gusa impinduka dukeneye ko ziba muri Afrika yose ntago rero bya muri Afrika yose bitahereye hasi kandi guhera hasi nuko bihera mu miryango yacu bigahera mu mitwe yacu buri wese nagira ishyaka ryo kumva ko yakwihaza ibyo byose bizagenda bizamuka ariko kirani igikorwa cyiza nk'uko mu ndangagaciro zacu tugira kwigira kirani igikorwa cyacu twikoreye tutasabye amaboko y'abazungu tudasabye inkunga ziturutse hanze kandi no mu ndangagaciro tugomba gukunda igihugu cyacu kuko ibikorwa turimo gukora niyo kugira ngo igihugu cyacu kigire ijambo mu rwego rw'isi n'ahantu hose kandi biturutse muri Afurika ku ruhare rw'umunyarwanda ku ruhare rw'umunyafurika yabigizemo tudasabye bari abantu bo hanze ngo baze kudufasha mu ijambo nyamukuru umuyobozi wa PAM mu karere ka Gisagara Byukusenge Jimmy Christian yasabye abatuye umurenge wa Save bitabiri y'umuganda guhindura Afurika bahereye mu muryango iwabo yabibukije amahirwe bafite yo kubayobowe neza bityo bakaba bagomba kuba bankore neza bandebereho buriya iyo ufite ubuyobozi bwiza uwo mwera urakwira uva ku rwego rw'igihugu ukagera ku mudugudu na ndetse kandi tukagira amahirwe yuko uwo mwera yigeze iwacu tuba dufite ibitekerezo n'urubuga rwo gutanga igitekerezo ku cyo ari cyo cyose kitagenda kugira ngo duharanire umurongo mwiza ari niyo mpamvu mubona nyuma y'igikorwa nk'iki twicara hano tukaganira ku bintu ibyo ari byo byose bishobora gutuma igihugu gitera imbere noneho tukaba twaguye imbibi tukaba turi no gutekereza Afurika nimba twemeza kubikora turifuza ko bikwira hose bikagera ku mudugudu ishyaka wumva ufite umurava wumva ufite ugerageze n'umuturanyi wawe abigereho cyangwa se abyiyumvemo ikindi turifuza ko duhindura Afurika ariko natwe ubwacu twihinduye nuza kugera mu rugo uzenguruke mu nkike z'igikari uze kureba koko nimba uri budufashe guhindura Afurika duhere ku mpinduka z'urugo rwawe usanga hahindutse neza cyane uze dufasha abandi duhindura Afurika turashaka gukora neza bakatureberaho turashaka kuzaza tugana tubaza ngo mwabigezeho mute tuzabahamya bo kubigaragaza ikindi turashaka babandi ko twishakamo ibisubizo mwigirire icyizere kuko tuyobowe neza cyane nk'imbanza bigwiza Gisagara ibizagerwaho byose reka bive mu maboko yacu iki cyari ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'akarere ka Gisagara ukeneye ibisobanuro birambuye wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw njye nari Theo Breze Kigabo ibihe byiza kuri mwese